Haleluya! Kaze ku munsi mushya, umunsi wa 247 muri uyu mwaka. Habwa gutera intambwe nshya kuko Umwami niwe ukuri imbere. Gutegeka kwa Kabiri 31 murongo wa 8: Uwiteka ubwe akugiye imbere, ari kumwe nawe, ntabwo ari bugusige, ntabwo ari buguhane cyangwa ngo agutererane. Wowe ntukuke umutima kandi ntutinye. Shaka ubwenge bwe, shaka mu maso he, shaka ubwiza bwe, ba aho ari, vuga ibyo ashaka kuvuga, kora ibyo ashaka gukora, senga, senga, ongera usenge, soma ijambo ry'Imana, wongere urisome, kunda kwiga no gushishikarira kumenya ubwiru bw'ijambo ry'Imana. Ikindi kandi, ntucogore gukora. Icyo warose kizaba impamo, ariko aho kiri harimo urugendo rugomba kukugezayo. Urugendo rukugezayo ni ugukora. Icyo warose usinziriye n'icyo warose uri maso birashoboka. Uwiteka akuri imbere, Uwiteka ni umucyo wawe, Uwiteka ni umuyobozi, Uwiteka ni umufasha, Uwiteka arakongerera imbaraga, Uwiteka arakungura ubwenge. Wicika intege, winanirwa, winanizwa, wicogora, ntucogozwe, ambara imbaraga, ongera uhaguruke, vuga amagambo mashya, tekereza ibintu bishya kandi ubishyire mu bikorwa, kuko umugisha urawufite. Uwiteka, urakoze ko ukomeje kuyobora umwana wawe mu nzira y'ukuri, mu izina ryawe, amen.